Muro se, kuva umunsi wa mbere nakubona ese numva umutima wanjye wiyongeremo ikindi kintu. Please, nifuza kuba inshuti yawe by'ibihe byose, unyemereye. Umunsi wa mbere wambonye basi kuyandi canke kuri social media? Gira ubuntu bwo kukubona nkuko nasabye uno munyamakuru ngo aduhuze. Mbabarira pe, umpe urukundo rwawe. Nyene urwo rukundo nubwo wankunze mbere mbona kuri social No, kuko n'ubundi ntabwo nari nakubona. Banza wihangane. Nyine mva nkubwire, njye ngira urukundo pe, kandi naragukunze. Kuba twicaranye hano ushobora kuba utazi impamvu, ariko nuko ko nagukunze, wanyemerera ukampa urukundo rwawe ko ntazagushimisha ubuzima bwawe bwose. Okay, reka nkubaze ikibazo kimwe. Yego. Urukundo wankunze ni nk'ubw'umufana canke se? Hoya, nagukunze urukundo rw'umwihariko, ntabwo ari urw'ubufana. Nese ari kugufana nyine nakifuza kuba nicaranye nawe. Urukundo rw'umwihariko. Please, shambabarira, sibyo? Muri uwo mwanya ibintu urimo kuvuga. Nagukora buri kimwe. Banza unyumvirize. Mbabarira, Ntabwo baby. njye ndimo kubibwira. Nyine ndabizi. Nyine ndabizi. Sobanura urwo rukundo rwo ariko. Ni ukuri pe, mumbabarire pe, murundi ndamukunda. Basobanure nyine, imbere. Ni ukuri ko Imana ndagukunda pe, ndagukunda cyane. Mbabarira, mbabarira, unyemerere, sibyo? Urwo rukundo ni urw'umufana. Ese ubona ndi umukobwa mubi ku buryo tutabirana koko? Uzi ukuntu uri class yanjye? Uri mwiza bya. Ni ukuri kw'Imana pe. Umva, cameraman, mbaroze kudufotora utwereke shawe. Ukihanganye. Nyine mva nkubwiye, nese ko ubukora birakubangamiye? Ntago manda, ni ukuri. Nyine mva nkubwiye, basi reka nicare hano nyine, reka nicare hano. Ntukabone ibiryo ngo ukenere kubirira rimwe. Oya, ntabwo aricyo bivuze. Mva nyine nkubwire, ese kubera icyo utanyumva? Reka ntangire mbaye ikaze nk'uko bisanzwe. Iyi ni Kigali 250. Abakunzi bacu bakoze subscribe, nawe utarayikora reka nkubwire ko ngusuhuza cyane, abari mu Rwanda, abari Burundi, cyane cyane Abarundi ni inshuti zacu cyane. Reka mbwire aba diaspora ndetse no mu Rwanda hose muri rusange, mbabwira yuko tubakunda. Umbwire wowe utameze neza, wowe urwaye, wowe ufite ikibazo cy'umubiri, nkubwire ngo ihangane, niko isi imera, kandi Uwiteka akomeza kuba hafi. Imbere yanjye hari abatumirwa, reka wenda ntangire mbaha ikaze. Hari umusore yitwa Murundi, we muramuzi, n'undi mukobwa yitwa Samantha, mutuye mubazi. Impamvu ntiriwe mvuga ngo bivuge, reka batuganirize, bifuje ko batuganiriza. Reka ntangire mbaha ikaze. Murundi, tuguhaye ikaze. Ok, murakoze cyane kumpa ikaze kuri Kigali. Ya, nshimiye n'abantu bagiye gufata umwanya wabo bakurikirana ibintu tugiye kuganira jye nawe ndetse n'undi twicaranye n'ab'agaciro. Samantha, tuguhaye ikaze nanone. Urakoze cyane. Noneho kuri uyu munsi ndabona useka umeze neza, ntabwo ari nka cyane. Meze neza nyine, nariyakiriye. Yego. Ntabyo uzi se? Ntabyo nzi, ntabyo. Murundi, wika akanya wicaranye n'umustarikazi cyangwa se n'umukobwa witwa Samantha. Nta Samantha ariko tumuzi, ndakeka. Cya, ntabwo ari cyane. Umuzi hehe? Ok, namubonye kuri social media igihe kimwe gusa, ariko ntabwo nabikurikiranye cyane kuko Umuzi gute rero nyine? Uko wamubonye, umuzi gute ubu ko umubonye mwicaranye, uko wari umuzi cyangwa se uko wamubonaga, usanze ariko ameze cyangwa usanze atari ko ameze? Kamera imubeshye. Uko namubona ndi kumureba uku nguku YouTube cyangwa se kuri social media, ndamurebye amaso ku yandi, ntabwo ariko musanze. Usanze ubu ngubu agaragara gute? Ubu nibwo sawa cyangwa kamera nibwo sawa? Navuga yuko buriya buri kamera ariko ari sawa. Ubu ngubu uri kubona adagaragara nabi se? Uri kubona? Mwaramutubuye. Urabona bitavamo? Mwaramutubuye. Ayo sha, urabeshya. Ubona ari mutoya se? Uri kubona ari muto? Ahubwo uri kumureba hariya. Erega. Uri kumureba amaso ku yandi, uko yagerageza. Atangiye kukwicira amaso, uri kubibona? Uko yabigenza kose, uko namubonye siko namubona ubu, sinzi impamvu. Samantha, mwese mwicara hano muri abasitari, ndakeka abasitari rero ikibi cyayo ntabwo mukunda kumenyana. Ubwira undi uti kana kuramuzi, ngo hoya, ngo njya mubona, n'undi nawe ngo njya mubona, ariko uko biri kose tuba tubesha, tuba turi gutanga ukuri. Muhurira kuri kamera kandi muca kuri kamera mwese. Samantha, Murundi ni umusitari i Burundi, akaba umusitari mu Rwanda, azwi ku nkuru nyinshi, azwi nk'umukinnyi wa filime. Kuri wowe kuba muhuye byakiriye gute? Sha, mbyakiriye neza cyane kubera ko maze igihe kinini cyane mubona ku ma YouTube channel runaka. Ubwo urumva nyine namwumvaga kuri radiyo, ariko nari ntaramubona physically. So rero ndishimye cyane kuba mubonye. Akamumera akantu ko numva yankurikiranye cyane. Bamuzanira akantu. Sha, banzaniye ka kantu ninywere. Mbaye iki? Urumva? Uzi ikintu ndi kubona nyine? Ndi kubona inzobe yawe n'igikara cya Murundi ari sawa. Oya, nanjye ndi igikara, ntabwo ndi inzobe. Ako kantu Ntabwo uzi muri ntabwo ari urakabije, fresh uri kubera ko ntabwo ari sawa, kubera ko nabone uko urabireba ubwabo babibonye ko ndi igikara, si ngombwa nawe ngo ubivuge. Utatuma nibagirwa akantu, Murundi. Ubwo buri muntu kwe ko mwese muri abasitari mufite inkuru zitandukanye, ubwo ndajya mbaza umuntu kwe nongere njya no hakurya. Murundi rero, reka nkubaze ikintu, amakuru mfite atariho ivumbi. Muri iyi minsi ngo meze neza? Ebana fo, kumera neza. Kumera neza mvuga nyine muri iyi minsi umeze neza, uri kumwe hari ukuntu nyine ngo uri kumwe n'umuntu nyine tu, umuntu nyine gutyo ukuntu. Amakuru usesengura, ndi kumwe n'umuntu. Okay, ufite umugore basi. Nanjye kugira ngo ni urwego, ndi kumwe n'umuntu we bwati koko turi kumwe. Ese Nari ndi nangiye kumwe n'umuntu, kwicinya ntabwo icyara nanjye, ah tata we. Ndi kumwe n'umuntu. Mbaye iki? Nyine tu, wowe wundi urimo kuvuga ku magambo make, nciye numva ibyo ushatse kuvuga, so birashoboka cyangwa se ntibinashoboke. Ariko ubundi ufite ikibazo cyo kutemera cyangwa ngo wakane. Yego nyine kuba uba ufite umukunzi si ikibazo, gusa nuko tuba dushaka kumenya ngo umufana cyangwa se umusitari wacu abayeho muri ubu buzima, afite umukunzi, ntawe. Vuga yego cyangwa huye naguhumura Samantha ntabwo ari Kuba mfite umukunzi si ngombwa ngo hari umugani njya numva ngo ntabwo bandongorera aho bamboneye. Ngaho. Kugira gute? Ntabwo bandongorera aho bamboneye. We nawe uno munsi reka nyine nkubwire impamvu nkubwiye yuko uno munsi wantumiye ngo Uwo mugani ni mubi. Okay, nta kibazo, gato tuwusubike, ni mubi. Uno munsi wantumiye ngo ngiye kubaganiriza ko n'undi musitari, noneho ugiye no kumbaza ngo ufite umukunzi ejo nawe ufite. Ibyo bibineguza nabyo nakuza nabiteguye. Ubwo naguhamagara ngo ibintu byose tuganira nkabikubwira. Nawe ugiye kumfatiranya nk'indaya, niba wafatanyiriza aho bashatse hose. Indaya? Aho bayiboneye Bavuze ko uri hose. indaya? Nyine. Utangiye kuganira n'abahubwo. Oya, siko nantutse. Aba indaya iyo muhuye ufite ibiceri by'iwawe ushaka kugura indaya, maze ngo nangahe nana twagiye, ntabyo kuvuga ngo nibagiye ikintu inyuma, muragenda direct. Nawe rero numbaza ngo ufite umukunzi, direct ngo ndamufite. Ubwo aho reka mpareke, ubwo ntabwo ushaka ko tubavuga, reka mpihorere kanibarize Samantha. Sam, nyuma ya cya gihe tuganira, twanye ikiganiro okay, cyari cyiza ariko nanone bitari bimeze neza, ufite amarira menshi. Kuri iyi saha urumva umerewe ute? Kuba ndi kubona uri guseka, ndabona ufite courage, ubu ngubu uri kwiyumva? Ca nyine ubundi buzima habaho ikintu bita kwiyakira nyine no kumva nyine utuje muri we bitewe n'ubuzima ugenda ucamo. Naratuje nyine, nariyakira, numva ko ngomba kuba uwo ndi we. More Mujye mama. numva nta kibazo. Pole mama we, n'ikihe kibazo? Ah, Mu rundi rero wenda ntabwo uzi ikibazo Samantha yahuye nacyo, si tugiye no kugisobanura wenda ngo mu magambo arambuye, ariko Ariko na kugira ngo kumbwira ngo ntabwo nzi ikibazo yahuye nacyo, wanakimbwira, ashobora gusanga hari akantu na gato nanamusayidiramo. Kumubwira ngo pole nabyo biba bihagije. Yimubwire ntacyo, birahagije. Nese nabwira pole ntazi ikintu cyabaye? Muru, reka wenda ngaruke ku buzima bwawe bwite, ntabwo nongera gusubiramo ibyo wambujije. Ngiye kuvuga ku bindi, ku bijyanye wenda n'akazi ukora ko gukina filime. Kuri uyu munsi filime ukina zihagaze zite? Muri filime cyangwa se mu makomedi ukina, kuri uyu munsi bihagaze gute? Sha, icyo nokubwira cyo bimeze neza cyane, kuko mwino minsi biranyishura, ndabona yo kurya, ndabona yo kwishura inzu, ndabona n'ayo kwambarira. Ubwo urumva nokubwira ngo ibintu ni fresh, eba ni ibintu ni original. Samantha, nawe uri umukinnyi wa filime? Yes. Twahuje abakinnyi ba filime babiri rero n'abakinnyi wenda navuga ba komedi babiri. Mubaho mu buzima butandukanye, ariko biri kose burya abakinnyi ba filime iyo bahuye ntibabura utuntu bakina. Nk'abantu bakina filime mugira akantu mudukinira. Okay, ntabwo mukinana muri filime, sibyo? Uretse se, oya muya, uretse iyi, nk'abantu bakina filime kugira ngo munabone ko kuko Murundi ari umukinnyi wa filime, Samantha ari umukinnyi wa filime, mugiye kudukinira akantu k'amasegonda 10 yonyine, sibyo? Oya murusi, tatangiye, buretse simukina filime. Urashaka dukinane cyangwa Ese ko buri umwe wese? tutakinanye wenda ngo dukore? Nyine niho tugiye kurebera nyine ko muri abakinnyi. Nyine, reka buri umwe wese yikinishe ku giti cye. Yikinishe mu izina rya Yesu. Ese kwikinisha umwumvishe mwe? Eh, ngo ugire Ni ute? ugukora ikintu uri wenyine. Kwikinisha. Ushaka kubikora uri wenyine. Nujya kwakitinga ari wenyine, nta muntu. Kinishanyirize n'uwo basi. Reka nyine babisobanura ikibazo icyo ni Ikinyarwanda muko muriyumviramo mwebwe. Je mu Kirundi cy'iwacu kwikinisha ni ugukora ikintu urimo kugikina wenyine, nawe urimo ko muragikinana. Ngusabye ko mugikinana basi, wikikinisha kandi hari umuntu mwagakinanye. Numva ugiye kumfatiranya nka kwa kundi nakubwira. Aba umwagiteri nyawe, igihe cyose ubwiye gukina urakina. Tubwira akantu Ni twagitinga. wowe ushaka ko dukinira cyangwa ni bariya? Ni bariya ushaka ko Ni dukinira? twese. Wowe. Ni Ni kuko mwese. ibyo dukora tubikorera bariya, sibyo? Urashaka dukinishe? Ugiye gukina utereta Samantha. Cyangwa njye muterete. Urumva byavamo? Urumva wamutereta? Okay, Samantha ugiye gutereta mu Rundi, ariko bitewe n'amagambo uri bubwire mu Rundi. Uremera nyine nubishaka tu, nubona kwemeje nyine amagambo ari kubwira akakwemeza, uba ari bwo wemera. Okay. Nyine ubwo nisitagutora nyine garakomeza. Samantha, umu actrice nemera, twagiye, ifashe na mikoro. Muro se, kuva umunsi wa mbere nakubona ese numva umutima wanjye wiyongeremo ikindi kintu. Please, nifuza kuba inshuti yawe by'ibihe byose, unyemereye. Umunsi wa mbere wambonye basi kuri yandi canke kuri social media? Gira ubuntu bwo kukubona nkuko nasabye uno munyamakuru ngo aduhuze. Mbabarira pe, umpe urukundo rwawe. Nyine urwo rukundo nubwo wankunze mbere mbona ko No, kuko n'ubundi ntabwo nari nakubona. Banza wihangane. Nyine mva nkubwire, njye ngira urukundo pe, kandi naragukunze. Kuba twicaranye hano ushobora kuba utazi impamvu, ariko nuko ko nagukunze, wanyemerera ukampa urukundo rwawe ko nazagushimisha ubuzima bwawe bwose. Okay, reka nkubaze ikibazo kimwe. Yego. Urukundo wankunze ni nk'ubw'umufana cyangwa se? Hoya, nagukunze urukundo rw'umwihariko, ntabwo ari urw'ubufana. Nese ari ukugufana nyine nakifuza kuba nicaranye nawe. Urukundo rw'umwihariko. Please sha, mbabarira, sibyo? Muri uwo mwanya ibintu urimo kuvuga. Nagukora buri kimwe. Banza unyumvirize. Mbabarira. Ntabwo Baby. njye ndimo kubibwira. Nyine ndabizi. Nyine ndabizi. Sobanura urwo rukundo rwo ariko. Ni ukuri pe, mumbabarire pe, mu rundi ndamukunda. Basobanure nyine, Ni ukuri ko Imana ndagukunda pe, ndagukunda cyane. Mbabarira, mbabarira unyemerere, sibyo? Urwo rukundo ni urw'umufana? Ese ubona ndi umukobwa mubi ku buryo tutaberana koko? Uzi ukuntu uri class yanjye? Uri mwiza bya. Ni ukuri kw'Imana pe. Umva, cameraman, mbaruze kudufotora utwereke shawe. Ukihanganye. Nyine mva nkubwiye, nese ko ubukora birakubangamiye? Ntago manda, ni ukuri. Nyine mva nkubwiye, basi reka nicare hano nyine, reka nicare hano. Ntukabone ibiryo ngo ukenere kubirira rimwe. Oya, ntabwo aricyo bivuze. Mva nyine nkubwire, ese kubera icyo utanyumva nyine? Umva, si ubwo, ngwino nkubwire. Mereza mikoro. Mu bigaragara ugira intinyi. Yewe. Ugira intinyi. Ikintu kimwe si intinyi. Ni zero. Reka ngusobanure. Uyu ntabwo agikina, ntabwo ukina filime muri kutubera. Nyine Njye sinyikina, batazagira ngo ni ibyanyabyo. Banza wumve. Turi kwa Banza wumve, banza wumve nawe ikintu kimwe. Ajyana nabanutse. Banza wumve ngo ikintu ngo kimwe. nakunze Nazi. Murundi. Muri filime amarore yose si ayo kwemera. Ikintu cyose uracyemera mu kugira ngo ubone ko uri umu acteur mwiza. Mbese ubu ntabwo ugize kwemeza basi? Wabuze? Ntabwo nese yanyemeje sinemera. Niba Uranga. nemeye, ntabwo yanyemeje. Nawe uragoye niba. Niba Umva se, ubu ikintu mbashije kubona. Namusabye ibintu agomba Murundi aratinya. Higo. Namusabye ibintu agomba Aratinye. Namusabye ibintu agomba kunsobanura, ntabwo abisobanuye. Urukundo unkunda ni urw'abafana cyangwa se ni Ariko nagusobanurira, kubwiye ko atari urw'abafana. Kubinsobanurira ni ukuza ukanyicara ukanterera ibibazo. Erega iyo ukunda umuntu wumva umufitiye crush. Nyine kubinsobanurira ni ukuza akanyicara akanterera ibibazo imbere ya Umva nkubwire. Reka. Umva nkubwire wa munyamakuru we, twari turi kwagitinga nk'abakinnyi ba filime, abantu batazagira ngo ni ibyanyabyo. Nawe tata we mukunda nk'umufana. Ubwo si ukuntu wari uje kunyicara ko ndeba wari ugeze byanyu. Mu rundi, reka nkubwire, nubwo utubeshya ukadushuka ngo ntabwo ahantu hose wakemera, wari utangiye kugira ubwoba. Yagize ubwoba. Ubwo se ahubwo yo ni ayobwo yo ntiruka we ibyo ariko arakora. Reka akamara kwica turebe igikurikiye. Egora. Akamara Ahise atinya. Ubundi hari script ubuyishe. Script bamaze gupfa, umu acteur muzima nta rora Hari atabaye. hasigaye ngo harakurikiye nyuma yo kukurikira, hari hakurikiye iki? Iyo ubanza ukareba ikintu. Oya, nta mwana wese ni ngombwa ikintu cyose kibaye muri acting cyose ukemere. Umuntu aprofitira mu kavuyo, we ntusha no gupfa. Jye noneho ukuntu nteye, mu magambo make, ntabwo njyana n'ibije. Kujyana n'ibije ni ukundi ikintu icyo ari cyo cyose utabumva yuko wajyana nacyo. Utabasuzemo. Ugomba kubanza ukitonda. Ni ubwa mbere Turi kwa ni ubwa mbere batazabigira Banza seri. wumve, ni ubwa mbere duhuye, ahita ambwira ngo arankunda, ahita nanyicaho direct. Ako bibaho. Mu kanya gato ngo tunaryamane, nabyo mpite nemera. Wumvise? None se wamwima? Ntabyanga. Ariko wowe ngo ubwo iki gihe musigaye mwigira nabi munirya. Ubwo ni urukundo rwo kubona umuntu ngo naragukunze, ngo naragufiriye, ngo reka nkwicareho, ngo reka Ikintu ntabwo ibintu ukoze byantungura, kubera yuko ni inshuro nyinshi bibaye ubwirwa kenshi n'umukobwa n'abakobwa ko bagukunda, ugakoma muri nzakubwira, ukaguma muri nzareba. Ufite n'intinyi muri wowe mu buzima busanzwe, ariko n'ubusanzwe ntabwo ari byo wagitinze none aha ngaha, si ibibaye none aha, n'ubundi urabisanga. Hari ikintu utazi mu buzima bw'abantu. Twese si ngombwa kugira ngo ibintu byose dukora tubigaragarize abantu bose. Hari ibintu ugomba gukora ku giti cyawe, hari n'ibyo ugomba gukora kugira ngo abantu bose babibone. Niba rero uno munsi haje umuntu ngo ugiye ngo naragukunze, nawe ugiye ngo nawe naragukunze, ubwo ngubwo se nawe wamukunze gute? Ugomba kubanza ukihagararaho cyangwa se ukanza ukabitekerezaho. Ugomba ntuhakane, ntiwemere, asigare nawe muri kabaza. Niko biba bimeze. Nugira kwemera direct, nawe ubaye nkawe, kuko wewe Ako kantu nyine ubwo uratujijishije nyine. Oya, sinzi mbajijishira. Ako kantu ni fresh, kubera ko niba we abivuze yarabitekerejeho cyangwa se amaze igihe abitekerezaho arabimbwiye, uno munsi igihe ni bwa mbere abimbwiye, nawe ubwa mbere ndamubonye, ngomba nanjye kubanza kubitekerezaho, simpita nemera direct. Ese byiza birebire kandi twari turi kwa gitinga. Turekere aho, twari kubivuga. Reka ahubwo Samata nkubwire ikintu kimwe: uzi kwagitinga, kuki utajya muri filime ngo ugaragare muri filime cyane? Shange oya, nagaruka kuvuga ko atanabizi. Njye ndi umu actrice, amafilime sinakinnyemo ndabibashije pe, ariko ibintu by'amafilime nyine nubwo nabigiyemo ntabwo nyine ubona ko mbifeelinga cyane. Ubu ngubu narabigabanyije, ariko ndi role yose bampaye mpita niyaminiye. Rero ubonye ntari niyaminiye, niyaminiye role yose umpaye. Kandi uri mood yabyo. Kuko Mood yabyo ni gute bakutayifeelinga? Ariko ngenda bishoboye n'amarole bagiye bampa n'amarole y'urukundo, niyo mpamvu ariyo twari twagitinzeho. Izo mpamvu. Ubundi narebye nsanga ay'urukundo niyo washobora. Bamaye amarole y'urwango. Ngira ngo nabo bambonamo urukundo rwinshi. Bamaye amarole y'urwango. Samantha, nyuma wenda twagiranye ikiganiro, wenda reka nongere mbikubazeho kibabaje ku buzima bwawe, nyuma y'uko waje kugaragara nyine wenda uri kuvuga ubuzima bwawe uko bumeze, famille yabyakiriye gute? Famille nyine, cyane ko ntabwo babibonye cyane, byabonywemo n'abantu bakeya barampamagara. Ubu ngubu ikiriho cyo ni uko ngomba kuzajya kwitaba famille yateranye, gusa ntabwo ndajya. Ngo bagukoreye inama, bahise batumiza inama y'igitaraganya? Ntabwo byabura rwose, ubu ngubu mfite kuzajya kuyitaba n'ubwoba bwinshi. Uri kwitegura inama, urumva uzasubiza iki muri famille ku bintu bazakubaza? Urumva uzabasubiza? Nta kidasanzwe, nzasubiza nyine ibyabaye, kuko ntacyo narengereyeho, n'ubundi ibyabaye byose ni ukuri. Reka wenda turi kugana ku musozo w'ikiganiro, gira ikintu ubwira abantu cyangwa abakunzi bawe, cyangwa ugira ijambo babwira ku babonye kiriya kiganiro. Comment zasohotse warazibonye, ibyavuzwe ni byinshi, sinabisubiramo. Gira ikintu ubwira abantu babyakiriye nk'aho ari agakino, cyangwa se nk'aho uri kubeshya ibyo wavuze ko isugira. Bavuze bati: "Samantha urabeshya, n'ubundi umuntu wabikoze cicika muri ucicika." Ndabizi aho ngaho uravuga, uri kumva ku muntu wabikoze aba yarabikoze, nubwo waba warabikoze imyaka 5 ko, ariko ngo waba warabikoze. Gira ikintu ubwira abantu batizeye neza inkuru yawe, cyangwa se ngo bayifate nk'uko wayibabwiye. Ikintu nababwira, njyewe ngerageza kuvugisha ukuri kwanjye, abantu babyemera batabyemera, ukuri kwanjye mba nagukoresheje. Naho kumva yuko byari ukubeshya cyangwa ari ugutwika, nababwiye kenshi cyane yuko ntafata umwanya wo kwirirwa nicaye imbere ya kamera ndi kubeshya abantu batuye isi bose. Natwikira ahandi meze neza, ariko imbere y'amakamera no. So rero kuba nicaye hano mbwira abakunzi banjye n'abafana banjye ibyo, ni uko mba nzi yuko ari iby'ukuri. Comment rero narazibonye, uretse ko hari abantu ntabura kunenga pe, sinjya ndenzaho. Hari abantu bandika comment ukibaza umuntu yatekereje cyangwa apfuye kwandika gusa. Usanga umuntu yagututse, yagize ute, ngo hehe, ngo ni ugutwika, ngo muba mutubeshya. No bajye babanza batekereze neza, barebe niba n'ibyo bavuga ari ukuri. Mwumva njyewe ntabwo mbabeshya, ibyo mba mbabwira ni ukuri rwose, byabayeho. Ikindi kandi inama narazishimiye, abantu bangira inama nziza, ndetse nazo kano kanya ubona mfite morale. Inama z'abafana bagiye bangira bitumye kano kanya numva merewe neza, mbashije kubona narabohotse. Yego. Murundi nawe, gira ikintu ubwira abakunzi cyangwa se abafana bawe, nk'umukinnyi wa filime, nk'umusitari tuzi, ntabwo wabura ikintu ubwira abakunzi bawe badukurikiye. So, iki cyo nshobora kubabwira ni cya kindi nyine, ku mwanya wabo bafata gukurikirana ibintu byacu cyangwa se ibintu byanjye ku giti cyanjye ni uw'agaciro cyane. Mbese ni nk'ababyeyi banjye bagira kabiri, kuko niba bino bintu ari byo bintunze, agafata umwanya wo kubireba, akamfasha no kubisharinga n'iki, ubwo ni uw'agaciro. Icyo namubwira cyo ahubwo, n'utarahareba, ni hahandi nyine ni Marafiki 250. Mfiteho projet nyinshi nziza cyane, mukomeze mugende mumfashe bya bindi nyine, muraba agaciro, muri abantu banjye. Imana ikomeze ibahezagire, inababungabunga aho muri, mukomeze mugubwe neza ya. Reka nshimire abakunzi ba Kigali 250, nshimire wowe kuzi subscribe, wowe ukora share ndetse na comment, nshimire abakunzi bacu muri rusange, abari mu Rwanda, diaspora, ndetse abadukurikiye bose muri rusange. Bashimire kuba mutureka ko mutuba hafi, nanjye mbabwira yuko tubakunda kandi cyane. Ikiganiro akagaruka, ciao ciao.